Mwifurize kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda amakuru yacu agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira kuba icyizere cyo kubaho kw'abanyarwanda kigenda kizamuka ngo biraterwa n'imiyoborere myiza na serivisi z'ubuzima zigenda zegerezwa abaturage mu karere ka Rubavu ho abaturage baho baravuga ko bafitiye icyizere ingabo z'u Rwanda ndetse no kubarindira umutekano nyuma yaho umwe mu basirikare ba Kongo yarayinjiye mu Rwanda bikaba ngombwa ko impande zombi zirasana naho perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yabwiye guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko igihe kigeze ngo bemere ko ibibazo by'umutekano bafite ari ibyabo ubwabo kandi nta wundi bagomba kubigerekaho. Izo ni ingingo z'ingenzi rero z'amakuru tugiye kubagezaho reka dutangira amakuru yacu ku buryo burambuye duhereye hano mu Rwanda aho icyizere cyo kubaho ku Banyarwanda kigeze ku myaka 69 n'ibice bitandatu kivuye ku myaka 46 n'ibice 4 cyariho mu 1978 rero kuba iki cyizere cyo kubaho ku Banyarwanda cyarazamutse ngo biterwa n'imiyoborere myiza ndetse na serivisi z'ubuzima zigenda zibegerezwa John Patrick afatanyije na Mushimire Joseph barakomeza. Sebagabo Simoni ni umusaza w'imyaka 81 ukunda gusoma ibitabo no kubyandika. Kuba icyizere cyo kubaho ku Banyarwanda kigenda kiyongera avuga ko bituruka ku mpamvu zitandukanye zirimo n'imiyoborere myiza imaze gushinga imizi mu Rwanda. Nko mu buzima hakozwe ibintu byinshi cyane, ikintu kitaba n'ahandi yenda kiba mu bihugu biriya byateye imbere by'Uburayi n'ahandi nk'ubwishingizi. Buri munyarwanda wese azi ko agiye kwa muganga avurwa akagira udufaranga duke atanga andi mafaranga agatangwa na RSSB. Ikigo cy'igihugu cy'ibarushamibare kigaragaza ko ubu icyizere cyo kubaho kigeze ku myaka 69 n'ibice bitandatu kivuye ku myaka 64 n'ibice bitanu cyariho muri 2012. Gusa bigaragara ko habayeho kuzamuka kw'icyizere cyo kubaho kuko nko 2002 icyizere cyo kubaho cyari ku myaka 51 n'ibice 2 mu gihe cyari ku myaka 46 n'ibice 5 mu gihe 1978. U Rwanda ruri ku mwanya wa mbere mu kugira abaturage baramba ugereranije n'ibindi bihugu byo mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Icyo abaturage bo mu ngeri zitandukanye bahurizaho ni ukuba serivisi z'ubuvuzi zarabegerejwe ku buryo nta muturage ushobora kurembera mu rugo, ko ari kimwe mu mpamvu z'ingenzi zituma icyizere cyo kubaho kizamuka. Nk'ikintu cyerekeranye n'ubuvuzi, umuntu ararwara akajya kwivuza, mituweli zaraje, nta muntu ukirwara ngo arembere mu rugo. N'uyu muntu atarabona ubufasha bwo kugera kwa muganga uwo mwanya, abajyanama b'ubuzima baba bari hafi. Waba urembesheje umwana nka ninjoro, umujyanama w'ubuzima akamufata amaraso akaguha ibinini, ubutabazi bw'ibanze bukaboneka, bigatuma icyizere cy'ubuzima kigenda kizamuka. Kuramba kw'abantu ni ukuba dufite umutekano, icyo kintu cya mbere. Kuramba kw'abantu ni ukuba dufite abaganga batureberera. Kuramba kw'abantu ni ukuba dufite imiyoborere myiza. Waba umukene, waba ufite umuryango, waba utawufite, umukuru w'umudugudu, umunyesibo, bakugeza kwa muganga. Imodoka irahari, baraza bakagutwara, rwose ntawahera mu rugo, icyizere cyo kirahari. Umwarimu muri kaminuza akaba n'umuhanga mu bijyanye n'imyororokere y'abantu, Profeseri Muhoza Ndaruhuye Dieudonné nawe agaragaza impamvu zituma kurama kw'abantu kwiyongera. Icyizere cyo kubaho ni imyaka yo kubaho. Ubwo bivuze ngo ni ikinyuranyo cy'imyaka abantu bapfiraho. Iyo mu gihugu rero urupfu ari rwinshi cyangwa se abantu bapfa bakiri batoya, icyizere cyo kubaho kiba gike. Impamvu ituma mu Rwanda imyaka icyizere cyo kubaho kiyongera cyangwa se kubaho kwiyongera ni ukuvuga ngo impfu ziba ziriko zigabanuka ugereranyije n'imyaka ishize. Ubwo ni ukuvuga ngo abantu bagenda bapfa bake bishatse kuvuga nabyo ngo imibereho y'abanyarwanda igenda iba myiza n'ubuvuzi bwo mu bitaro. Ntabwo ari kote yo kwivuza gusa kuko babivuza abaturage, mituweli ni ngombwa, ni access yongereye umurwayi kuba yajya kwa muganga, yamuhaye amahirwe menshi yo kujya kwa muganga no kwivuza no kubona imiti ku biciro bike. Ariko hari ni kote y'ubukungu, akaba kote y'isuku aho abantu batuye, izo byose bigabanya risike yo kurwara, ubwo risike yo gupfa bigahesha amahirwe kwiyongera kw'imyaka.
Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko kuramba kw'abaturage kugendana no kubaho umutekano. Abanyarwanda bacu baramba bakamara bimaze kuba imyaka 69 twavugaga. Uba wifuza ko babaho mu mutekano. Umutekano rero mvuga n'uw'ibintu ni n'uw'abantu. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko kuba icyizere cyo kubaho cy'umunyarwanda cyari kubye inshuro zigera kuri ebyiri mu gihe kitageze ku myaka 30 ngo byatewe ahanini n'ingamba zagiye zifatwa zigamije gutuma abaturage bagira ubuzima bwiza. Urugero 96% by'abana babona inkingo babagomba kubona. U Rwanda rukaba ari igihugu cya kabiri muri Afurika kigeza kuri icyo gipimo. Mu myaka 5 ishize abantu 5,000,000 barwaraga malaria. Kuri ubu haboneka abagera ku 800,000. 70% byabo bavurwa n'abajyanama b'ubuzima batagiye kwa muganga. Ibi ngo byatumye malaria igabanuka ku gipimo cya 81%. Impfu z'ababyeyi zagabanyutse ku kigero cya 80%. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, I Kigali. Rakoze cyane John Patrick. Naho abatuye mu murenge wa Gisenyi baravuga ko bizeye umutekano wabo kubera uburyo ingabo z'u Rwanda ziri maso. Ibi rero babitangaje nyuma yaho umusirikare wa FRDC yinjiriye mu Rwanda arasa, bigatuma habaho kurasana hagati ingabo z'u Rwanda n'iza Congo, ndetse umusirikare wa Congo akasiga ubuzima. Inkuru irambuye turagezwa na Fred Ruterana. Mu masaha ya saa sita itsina ry'ingabo z'ibihugu by'akarere zigenzura ibibera ku mipaka IGVM byageze mu kagari ka Bugoyi mu murenge wa Gisenyi hagati y'umupaka wa Petite Barriere na Grande Barriere. Aharaye harasi umusirikare wa FRDC ingabo z'igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ahasiga ubuzima. Ingabo z'u Rwanda zasobanurira iryo tsinda uburyo uwo musirikare yinjiye mu Rwanda arasa ku ngabo z'u Rwanda zirinze umutekano ku mupaka. Mu kwirinda no kurengera ubusugire bw'igihugu, ingabo z'u Rwanda ziramurasarapfa. Ariko nibyabuze ingabo za FRDC ako kanya gukomeza ubushotoranyi, noneho zimisha urusasu mu birindiro by'ingabo z'u Rwanda zirinze umupaka. Bivamo byeruye kurasana umwanya muto ku mpande zombi, ariko nyuma ituze riragaruka nk'uko itangazo ry'ingabo z'u Rwanda ribivuga. Umusirikare wa FRDC warasiwe ku butaka bw'u Rwanda ni hafi y'inzu ndende ingabo z'u Rwanda zicungiramo umutekano. Umurambo w'umusirikare wajyanywe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Gisenyi kuko nta buyobozi bwa FRDC bwabonetse ngo bubutware. Iri rasana ryangije inzu ebyiri z'abaturage batuye hafi y'aho ryabereye, imwe mu nzu ibirahuri byatobowe n'amasasu, indi nzu igisenge cyagohwe n'igisasu bigera imbere mu nzu, igitanda na matera byari mu cyumba birangirika. Abatuye muri iyo nzu bavuga ko ari amahirwe bagize kuko mu rugo nta bantu bari bahari, naho ubundi bashoboraga kuhasiga ubuzima. Twasanze yuko ari igisasu cyakorokeye ku nzu kifumura amabati gereza kiturikira muri mu gisenge, hama kiraheza cangiriza igisenge nayo mabati mu cumba. Ahubwo twagize Imana yuko ata muntu wari urimo yari yaza kubamo. Twabonye yuko yari gushobora guhura n'ibibazo kubera aho byagiye bikubita no ku gitanda aho yari kubajyamye. Icyakora abaturage ntibatewe impungenge n'ibyabaye, bizeye umutekano w'ingabo z'u Rwanda, ntabwo babafite, imirimo yabo yakomeje nk'ibisanzwe. Bimeze neza byabaye, ariko n'ubundi turi mu ngo zacu twakomeje akazi nk'ibisanzwe, nta kidasanzwe gihari. Umutekano urahari, ingabo zakomeje akazi kabo, hararinzwe imipaka, irarinzwe n'abaturage bari mu kazi nk'ibisanzwe, twese turi muri gahunda zacu zisanzwe. By'umutekano ngahanye wo turawizeye, mugabo nuko tumaze kumva n'ababijejwe nk'ana bivuga, nuko bavuga yuko gishobora kuba caturutse hijya muri Congo. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogo Ildefonsi nawe ashimangira ko umutekano usesuye, bityo abaturage nibagira ikibarangaza nibatuze bakomeze imirimo yabo. Ko nanone tubabwira ko bakomeze ubuzima bwabo nta kindi. Kandi abangirijwe nk'uko babibonye amazu yabo bamwe yatobotse, banavuze ko rwose barayasana, ariko bakabazi ko inzego z'umutekano ibindi bibazo bikurikirana. Mu gihe itsinda rya IGVM ryari kigenzura ibyabaye ryiboneye n'amaso yaryo uko abaturage bamwe mu mujyi wa Goma biganjemo abana n'urubyiruko bashotoye ingabo z'u Rwanda bazitera amabuye, nazo biba ngombwa ko zirasa mu kirere mu kubarinda. Si ubwa mbere umusirikare wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo avogera ubutaka bw'u Rwanda akaraswa akahasiga ubuzima. Waraye yarashwe ni uwa gatatu mu gihe cy'amezi 8.
ikindi gikorwa cy'ubushotanyi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku Rwanda cyavuba ni indege y'intambara y'iki gihugu ya Sukhoi 25 yavogereye ikirere cy'u Rwanda inshuro eshatu aho nayo byayiviriyemo kuraswa. Freddy Ruterana mu karere ka Rubavu. Agataho rero Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yabwiye guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko igihe kigeze ngo bemere ko ibibazo by'umutekano bafite ari ibyabo ubwabo bagomba kubishakira umuti kandi batagomba kugira abandi babitwerera. Yabivugiye Kinshasa mu kiganiro n'abanyamakuru yatanze akigera muri iki gihugu mu ruzinduko akomeje kugirira ku mugabane wa Afrika. Paul Rutikanga arakomeza. Wari umunsi wa gatatu mu minsi itanu Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron ateganya kumara muri Afrika asura bimwe mu bihugu by'uyu mugabane. Akigera i Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, we na mugenzi we Perezida Félix Antoine Tshisekedi bagiranye ikiganiro n'abanyamakuru ku bijyanye n'umutekano muke uvugwa muri iki gihugu, impaka z'urudaca ku mpamvu muzi w'ibibazo by'umutekano muke. Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yagaragaje uko abibona. Parler d'agression, on l'a fait par des groupes. Kuvuga ko hari imitwe yabateye nibyo, ariko ni imitwe irimo n'abanyekongo, twese turabizi. Ntabwo mwatewe n'igihugu cy'amahanga. Nibyo, iyo mitwe ishyigikiwe n'ibihugu byinshi by'amahanga, ariko ntitwakwirengagiza ko harimo abaturage banyu. Niko kuri. Nous accompagnons le processus de médiation régionale, mais au moment où, pour la première fois depuis des mois, alors que jusqu'alors ces processus avaient été mis en échec, par des refus de délivrer des visas pour permettre par exemple dushyigikiye uburyo bwashyizweho n'aka karere mu gukemura ibibazo, ariko amezi menshi izo nzira zagiye zibangamirwa, harimo nko kwima M23 impapuro z'inzira kugira ngo abayobozi babo batagira aho bajya. Ariko noneho byarakozwe, bagi Rwanda hari kimwe gukorwa, hari ibitegerejwe kwa kabiri. Njye sinababwira ngo nihafatwe ibihano aka kanya. Nshyigikiye umurongo ugamije amahoro washyizweho n'aka karere, nsanga uhamye kandi ukwiye kwizerwa ureba ibihugu byose by'akarere. Kuri njye nta kindi gisubizo gikwiye mbona kiruta icyo ngicyo. Umukuru w'igihugu cy'u Bufaransa yabwiye abanyekongo ko igihe kigeze ngo bumve ko ibibazo bafite ari ibyabo ubwabo, batabiterwa n'undi uwo wese wo hanze nk'uko babivuga, bityo ko bakwiye guheraho bashaka umuti urambye bahereye mu mizi y'imiterere y'ikibazo bahanganye nacyo. Et depuis 1994, c'est pas la faute de la France, pardon de le dire dans des termes aussi crus, vous n'avez pas été capable de restaurer la souveraineté, ni militaire ni sécuritaire. Kuva mu gihe 1994, si ikosa ry'u Bufaransa, mwemere mbabwize ukuri. Mwananiye kubungabunga ubusugire bw'igihugu cyanyu, haba mu bya gisirikare, mu mutekano no mu miyoborere. Uko niko kuri. Ni mukwiye gushaka nyirabayazana hanze y'igihugu cyanyu. Ibyo nibyo byatugejeje ku ntambara zishya amamiliyoni y'abantu tudakwiye kwibagirwa. Ariko nanone harimo no gufata inshingano z'Ubufaransa, bugomba kubikora. Mufite inshingano zo gutanga ubutabera abagize uruhare mu bwicanyi bakabiryozwa, mu gihe hano nyamara bidegembya banafite imyanya ndetse mu buyobozi. Murumva mwagera ku mahoro arambye mute mu gihugu kidatanga ubutabera? Mwishinge Ubufaransa ibari bu bwanyu. Uko niko kuri. Nibyo ibyabaye mu myaka 30 ntibyari bikwiye. Nitwemera ukuri kw'amateka, ariko ntakutwikorera imitwaro yose. Niba tuvuga ukuri, nitubikore ntacyo dusize inyuma. Twemera uruhare rwacu, ariko n'uruhare rw'abanyekongo ubwabo n'uruhare rw'aka karere. Nimwubake igisirikare gihamye, nimugarure umutekano n'ubuyobozi hose mu gihugu, nimutange ubutabera kugira ngo mudakomeze kugira abanyabyaha, harimo n'abakoze ibyaha by'intambara biberamo ntacyo bikanga. Construisez la sécurité et le retour de l'État partout sur le territoire. Faites passer la justice transitionnelle pour que vous n'ayez pas des coupables et des criminels de guerre encore en responsabilité ou sur le terrain. Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yageze i Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yo gusura ibindi bihugu birimo nka Congo Brazzaville, Angola, Gabon. Ni uruzinduko rugamije gutsura umubano w'iki gihugu n'umugabane wa Afurika. Paul Rutikanga, i Kigali. Urakoze cyane Paul Rutikanga. Dukomeza amakuru yacu tubabwire ko abanyamuryango ba GRG, umuryango w'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, bavuga ko bishimira ko nyuma yo kurokoka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 bakomeje gufatanya n'abandi Banyarwanda kubaka igihugu gitekanye. Inkuru irambuye turagezwa n'umugenzi wacu Karine Umutoni yafatanyije na Celeste Gatarayi. Mu gikorwa cyiswe GRG turashima abanyamuryango bavuze ko kuba bararokotse ari byo agaciro gakomeye, bakaba bashima babigizemo uruhare n'ababaye hafi mu rugendo rwo kwiyubaka. Ninde muri twe utashima
imana iyo yibutse ko yarokotse hamana inde muri twe utashima buri munsi ingabo z'inkotanyi iyo yibutse aho zamuvanye habura gato gusango birangiye ninde utashima nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame wayoboye urugamba rwo kubohora igihugu akanahagarika jenoside nyuma yo kurokoka imwe mu nshingano bafite ngo ni ukurwanya ingengabitekerezo ya jenoside aho yaba iri hose mu kiganiro ku kubaho kuzana impinduka Pastor Antoine Rutayisire wo mu itorero Anglikani ry'u Rwanda yabwiye abanyamuryango baje yarishe ko amahirwe igihugu cyabahaye badakwiye kuyapfusha ubusa nubwo bimeze bityo mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi hari abagikeneye gusindagizwa bitewe n'ingaruka za jenoside mumbabarire ngiye nyahunda kuvugira hanze kuko ngiye nkunda ibintu byo ku byo kuvugira abantu bacitse ku icumu hari ibintu n'uno munsi bikimbabaza ntarumva ukuntu bibaho nyuma y'imyaka 29 nkabona abapfakazi batari babona aho batura nkabona abana bamwe batari hanze ko mbona ibi bintu bidahura iyo ndebye imbaraga igihugu cyashyizemo nkareba n'iyi mibereho ntabwo birimo guhura ntuzakubwira ngo ari ihebye ntuzahita umucira urubanza ahubwo uzabanza urebe ngo icya mbere twese ntabwo tuzana resilience zingana bamwe twerwe iriya resilience nashoboraga kuyigira kuko nubwo nari narakomeretse ariko nari mfite mama hari umuntu utaragize nyina ntagire nyina wabo n'uwo yasigaranye kuko yatubwiraga hari n'abagize ba nyina wabo ba nyirasenge barahindukira nabo barabarya rero muzahubwo muzakore categorisation murebe abantu tugomba gusindagira Pastor Hortense Mazimpaka wavuga ko nyuma yo kurokoka no kwibaka bakwiye gufatanya n'abandi banyarwanda guha agaciro umuryango kimwe mu cyomoro cy'igikomere ni ukubona aho utanga urukundo nawe ukarwakira rero ndasaba abakiri batoya batarasakana kwinjira muri icyo gikorwa cyo gushaka ufite urukundo rugereteho kwiyemeza uvuga uti uyu mugore ngiye gushakana nawe tuzabana byiteka yitwa karamata uyu mugabo ngiye gushaka singiye kumutesha umutwe ngiye kubana nawe mfite kwiyemeza bisaba kwiyemeza kuko abantu barababazanya noneho umuntu yakomeretse burya ni nk'umubiri uriho inkovu kandi kose karawutoneka udafite urwo rukundo rugiye cyo kwiyemeza umuryango nyarwanda tuzasigara turi ibisenzegezo tugire jenoside tugire kuba tudafite ababyeyi tugire ayo mateka yose tugire no kubura urukundo hagati yacu Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mbonerantegeko Dr. Jean Damascene Bizimana avuga ko JRG ari abafatanyabikorwa ba leta ariyo mpamvu ari byinshi byakozwe kugira ngo imibereho y'abarokotse jenoside ibe myiza nubwo yemeza ko hari ibikwiye gukosorwa tugasanga hari umuntu ufite inzara ebyiri umuriro muravuga batarubakirwa ariko hari n'abafite inzara ebyiri cyangwa eshatu usanga umuntu yubakiwe aho avuka yarokokeye yubakiwe aho atuye hari na kandi yagiye gutekinika ahantu ugasanga afite inzu eshatu mu turere dutandukanye ari umuntu umwe hari amazina amwe dufite hari nanone mu buvuzi naho dukwiye gufatanya hari amafaranga menshi dutanga tuvura abantu bishoboye kandi inkunga yagenewe abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi batishoboye hari abantu bishoboye bafite imirimo bahembwa buri kwezi hari abafite izindi inshuwarensi nazo ntibazigaragaze kugira ngo minu bumwe bishyurire 100% abandi bakumvikanira za farumasi bagahabwa imiti y'ikirenga kandi itari ngombwa muzadufasha tuzafatanya kugira ngo abo bantu nabo tubihagare igikorwa cya JRG turashima cyahuriranye kandi no kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 uyu muryango umaze ushinzwe ni umuryango washinzwe mu mwaka wa 2003 agamijwe ko abahoze mu muryango w'abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe Abatutsi ARG bakomeza umurunga bahoranye ntibatatane kuri ubu JRG ifite abanyamuryango basaga 2,500 Karine Mutoni mu karere ka Bugesera naho kuri uyu wa gatandatu i Kigali hasojwe ihuriro mpuzamahanga ry'abanditsi mu rurimi rw'Igifaransa ryari rimaze iminsi ine ribera mu kigo ndangamuco cy'abavuga Igifaransa mujyi wa Kigali iri huriro rero ribaye ku nshuro ya kabiri rikaba ryitabiriwe n'abanditsi b'ibyamamare mu kwandika ibitabo mu rurimi rw'Igifaransa baturutse hirya no hino ku isi harimo n'umunyasenegali Mbuga Sela wegukanye igihembo kizwi nka Goncourt mu mwaka wa 2021
harimo kandi n'abanditsi b'abanyarwanda barimo Beata umubyeyi wanditse wahawe igihembo cy'umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa mu mwaka wa 2020 igihembo cyitwa Prix de Cinq Continents. Usibye ibiganiro ku muco wo kwandika gusesengura ibitabo n'ikinamico umunsi wa nyuma w'iri huriro wanaranzwe no gutoza abana bakiri bato umuco wo gusoma binyuze mu marushanwa yabo. Abana rero bitabiriye iri huriro bagaragaje ko bumva neza akamaro ko gusoma. Kumenya gusoma ibitabo byungura ubumenyi, ukamenya gusoma nyine ugakoramo inama ubonye ukajya kusangiza n'abandi, bifasha mu kudata igihe nyine ukagikoresha neza, bifasha mu gukuramo inama, bifasha no kumenya ibisobanuro by'amagambo utaruzi. Manza kumenya ibyo ngibyo ushobora kujya kubisangiza n'abandi, ushobora kugenda nawe ukamenya kwandika ibitabo ukoresheje ayo magambo, ukoresheje ubumenyi wasomye muri ibyo bitabo, bikaba byaguteza imbere. Gusoma ibitabo bifite akamaro kanini cyane mu buzima bw'abantu, kuko bidufasha kumenya ubumenyi mpuzamahanga, tukisanga mu byo dusoma, kandi bigatuma twigirira icyizere. Iyo usoma wisanga mu byo usoma, bikaguha imbaraga zo gukomeza no kudacika intege. Abasoma bagira n'ubumenyi bakazageraho nabo bakagira ubushake bwo kwiyandikira ibitabo byabo. Ibyo biratuzamura ku rwego mpuzamahanga, bikanadufasha mu buzima bwacu buzakomeza buri imbere. Dukomeze amakuru yacu tubwira ko mu karere ka Bugesera habereye umwiherero w'umunsi umwe wahuzaga ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba, uturere tugize iyi ntara, njyanama ndetse n'abandi bafatanyabikorwa, aho baganiriye ku ngamba zo gukomeza ubukangurambaga mu ishyirwa mu bikorwa bya gahunda za leta ndetse no kurinda umutekano muri iyo ntara y'Iburasirazuba. Kwizera Adams arakomeza. Abonye abinjiza ibiyobyabwenge mu gihugu ntanga amakuru abibwira abayobozi. Bimwe mu byatezaga umutekano muke kandi bikadindiza iterambere ry'intara y'Iburasirazuba birimo ibikorwa bya magendu, icuruzwa ry'inzoga z'inkorano nka Kanyanga ndetse n'urugomo. Gusa imbaraga zashyizwe mu kubirwanya zatanze umusaruro, nk'uko bamwe mu baturage batuye intara bagaragaza uruhare bagize mu kubungabunga umutekano. Bura nk'abantu batuye ku mupaka wa Uganda nibo bagira ibyo bita chief warage, intaha rero ntabwo zihagera. Twe intaha wenda nk'ukuba harakorwaga za Kanyanga mbere, ubu ntabwo zigihari cyane, ntazo byaragabanutse rwose ku rugero rwo hejuru. Mu kagari kacu badushyiriyeho uburyo bwo kuba twashyiraho amarondo, ubwo rero babasha kuducungira umutekano rwose, bakarirara bakabasha kudufatira abantu bagenda badafite ibyangombwa, bakabasha kudufatira abantu batwiba. Ubonye abinjiza ibiyobyabwenge mu gihugu ntanga amakuru, nkabibwira abayobozi, noneho abayobozi nabo ubwo bakabikurikirana. Mu mihigo y'umwaka 2021-2022 intara y'Iburasirazuba yaje ku mwanya wa mbere n'amanota 79 ndetse n'akarere kayo ka Nyagatare niko kahize utundi kaza ku mwanya wa mbere n'amanota 81.62%. Guverineri w'intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel agaragaza ko gukemura ibibazo by'umutekano muri iyi ntara ari imwe mu mbarutso y'umusaruro mwiza yagize mu mihigo. Ahantu hari ibyambo bigera kuri 200 ni ahantu hari twari twarashyizeho imbone z'umutekano ishinzwe umupaka. Imbone z'umupaka abantu barenga 605 twumvikanye n'inzego z'ibanze n'inzego z'umutekano ko bagiye kwiyongeraho, ahubwo kugira ngo nabuke bugaragara hirya no hino hose twafunge neza, ariko byishyizwe n'ubukangurambaga bwa buri munsi kugira ngo abaturage bakomeze babyifashe. Byongeyeho yuko umuyobozi kugeza ku mudugudu yasinye amasezerano n'umuturage umudugudu arangwa icyaha, kugira ngo buri wese agire uruhare rwe mu gukumira no kurwanya ibyo byamukenye mpaka mu buryo butemewe n'amategeko. Guverineri w'intara y'Iburasirazuba kandi ashimangira ko intara izakomeza kwimakaza imitangire ya serivisi inoze ihabwa abaturage bayo. Adams Kwizera, Televiziyo y'u Rwanda.
wakomeje amakuru yacu noneho tugiye mu buzima bushingiye ku mutwe n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe zigaragaza ko umubano mwiza w'ababyeyi n'umwana ari umwe ute ari kimwe mu bitera imbaraga umubiri w'umwana amarangamutima n'imibereho myiza agakura neza iyo umubyeyi abigizemo uruhare inkuru irambuye turagezwa n'umugenzi wacu Shema Ali. Nubwo umubare munini w'ababyeyi batanga uburere bwiza ku bana babo kandi bakifuza ko bavamo abantu bazima, imikurire y'abana cyane cyane mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu hari aho ikunze kurangwa n'ikintu kimeze nk'amakimbirane hagati y'abana n'ababyeyi. Gusa mu bisanzwe bigaragara ko aya makimbirane akenshi agira ingaruka mu mikurire n'imitekerereze y'abana. Bimwe mu bana basobanura icyo babona cyaba gitera aya makimbirane mu miryango. Nzakenera isabune nyeneri kayi nyeneri iki? Ibyo byose nimbi kubaza. Wowe papa uzatumbwira ati jya kureba nyoko. Numbwira ati ninge kureba mama. We mama nyine we azihangana abinkorere. Ariko icyo gihe uzaba urimo kundema mu mutima mubi w'ukuri kunyumvisha ko nyine inchingano ari meri wenyine uzifite. Uko uzajyuza ugataha wasinze udutera imigeri utonganya mama ugira ubuhe bizanera umutima mubi. Nimukunera umutima mubi nago nzajya kwiga nibuke bya zandura umwateraga nibuke ukuntu umwana urumbuye mu buriri ngo mbyishimire. Ngo navuga ngo nababyeyi akenshi hari n'abana tutumva ugasanga niba umubyeyi akubwiye ati kora iki ngiki ati wapi ngira ahangaha ati banzuma amafaranga ngeyo social media noneho abana kuri iki gihe zaradutwaye cyane natwe abana hari aho tubogamira ababyeyi bigatuma natwe ababyeyi bafata imyanzuro mibi. Mu bana b'abakobwa basigaye bashikika bitewe n'ukuntu bahura n'ubuzima no kuva mu ishuri bakajya mu nzindi ngeso mbi ziri gushukika mu kubitewe n'ikibazo cy'amafaranga cyangwa wenda imyambarire. Iyo amaze kubona iyo kintu cy'amafaranga n'imyambarire ni kwa kororokera amafaranga asanga kwa kwicisha bugufi bibuka byanjye kwanga. Inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe Dr. Rukundo Arthur avuga ko umubano hagati y'umwana n'umubyeyi utangira umwana akivuka kandi ko ababyeyi bagomba kwisanisha n'igihe abana babo baba barimo. Yuri umubyeyi ukamenya muri period abajene nuko ibibazo bahu bari guhura nabyo nibi ubuzima bahura nabwo n'ubu ubu hari amatelefone amakuru bavana kuri smartphone ni menshi cyane ku buryo n'ababyeyi babo ntago bayazi. Urumva igihe bazababwira ibintu bihure na bwa bumenyi bakuyemo muri zo smartphone cyangwa ku bagenzi babo usange habayemo conflict. Ariko ni ryari iyo conflict idashobora kubaho? Ni gihe umubyeyi n'umwana bakuze, umwana yakuze umubyeyi amufata nk'inshuti amurera bikazageraho umwana n'umubyeyi bumvikana. Umubano w'ababyeyi n'umwana ni umwe uteza imbere umubiri amarangamutima n'imibereho myiza y'umwana. Ni ubucuti budasanzwe buri mwana n'umubyeyi ashobora kwishimira no kurera kuko iyi sano ishyiraho urufatiro ku miterere y'umwana guhitamo ubuzima n'imyitwarire muri rusange. Shema Muhire Ali, Televiziyo Rwanda. Twakomeje amakuru yacu tubabwira ko bamwe mu batuye mu karere ka Ngoma bishimira bimwe mu bikorwa remezo bigenda bigezwa muri aka karere ariko bakifuza ko hakongerwa ufatanye mu ishoramari n'ibindi bikorwa bikurura abantu benshi nk'amashuri kugira ngo intambwe y'aka karere gakomeze gutera intambwe. Inkuru irambuye na John Bicamumpaka. Cyambere kinshimishije nuko gare yabaye. Bamwe mu batuye mu karere ka Ngoma babona ibikorwa remezo bigenda byubakwa muri ako karere nk'imbarutso y'iterambere no kuborohereza imibereho. Dore nk'aba bashingira kuri gare yatangiye kubakwa ikazaborohereza mu ngendo. Iyi gare rero ni nziza cyane byaradufashije kuba iri hafi yacu. Aha ngaha ureba kera umuntu yajyaga ajya gutega taxi akarinda kugenda mu birometero bitatu cyangwa binavuya atuye kure yaho byari bigoye. Umuntu ajya gutega akajya gutegera mu mujyi hari ahitwa Corona Telecom none ubu byahindutse. Dore hano hari stade, haruguru hari hoteli, amaduka ahangaha. Urumva ko ari muri rusange ni muri rompuwe. Abantu rero iyo baje kuhategera biraborohera. Abafite intege nke urasindagira ujya nko kwa muganga wagera hano ukabona uko ugenda. Ubwo rero gare ije rwose kwa kwishima. Akarere ka Ngoma kaba kagize agaciro kanini.
Hari n'abandi ariko bavuga ko nubwo bikorwa remezo bigenda bishyirwa muri aka karere bidahagije ndetse ngo hakwiye imishinga minini ishoramari ubufatanye n'ibindi bikurura abantu benshi kugira ngo barusheho gutera imbere. Ibikwiye kugirwamo imbaraga no kugira umutima wo gufatanya kuko abantu benshi bafite igishoro pe bafite igishoro ariko kubera ko mwakunda gukora wenyine ugasanga icyakoze ntabwo kimwe kubyigusha umutungo dufite muri ngoma ariko bishyize hamwe nk'abacuruzi nabishyize hamwe bakora igikorwa kinini kigaragarira buri wese nubwo bavuga ngo imihanda yarakozwe iyo mucyara yarakozwe ariko ubanza hakozwe myinshi kurushaho abantu bakegerana kandi bakagira icyo bakora gifatika hari ahantu henshi dufite muri ngoma hakiriye gushyirwa ibikorwa uretse ko abantu batishora ngo bemere berure batumike kujya kubihakorera umwete wo gukora turawufite ariko birashaka abantu bareba kuri bakadufasha kwegeranya imbaraga tugakora ikintu gishobora kwerekanwa ibimaze kugerwaho ni byinshi ariko tubona hari ikindi cyakongerwamo mu karere kacu ka Ngoma hakenewe kongerwamo abashoramari benshi bakaza mu karere ka Ngoma kugira ngo iterambere ry'akarere kacu rizamuke ikindi tubona nuko haramutse hajemo amashuri makuru menshi ndetse na za kaminuza iterambere ry'akarere ryakiyongera Perezida w'inama njyanama y'akarere ka Ngoma Banamwana Bernard avuga ko imishinga y'ishoramari ako karere gateganya gushyira mu bikorwa itanga icyizere ku iterambere ryihuse wenda n'abatabizi umuntu ayibabwire nuko ubu akarere ka Ngoma kamwe mu bigiye kukaranga ari iterambere ry'ibikorwa by'ubukerarugendo akaba ari n'imishinga ikomeye yatangiye gukorwa mu murenge wa Zaza mu murenge wa Sake murenge wa Rukumberi hari warazamuka ibikorwa by'ubukerarugendo n'amahoteli mu minsi iri imbere bizatuma akarere ka Ngoma kabanya bagendwa ikindi muzi ko hari umushinga w'umuhanda urushyirwa mu bikorwa umuhanda uduhuza na Bugesera na Nyanza ubwo bivuze ngo naduhuza na Kigali mu buryo bworoshye ubona waraza gutuma akarere kabanya bagendwa cyane bize gutuma tuza kubona akarere kagendwa abashoramari bakamenye kuko hari n'utamenye hano uko atashoboye kuhagera kimwe mu bituma turiho dukora ibyo bikorwa remezo byinshi ni no kugira ngo dukurure abantu gutura muri uyu mujyi kugira ngo murabibona ko ubu ngubu hafi imihanda yose muri uyu mujyi wa Ngoma imaze kujyamo kaburimbo igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze y'ubutaka cyerekana ko hejuru ya 50% by'ubuso bw'ako karere hazakorerwa ubuhinzi ariko hakaba n'andi mahirwe yo kugira ibiyaga bya Mugesera na Sake bishobora kubyazwamo ishoramari mu bukerarugendo ndetse imwe mu mishinga yo muri urwo rwego ikaba yaratangiye John Bicampaka Televiziyo Rwanda Ingoma nuko rero dusoje amakuru yacu mbashimire mwese twabanye n'ikipe yose yamfashe kugira ngo tubagezeho amakuru reka mbifurize kugira weekend nziza na Banabantu icyubahiro ibihe byiza.